Shuti mukundwa ukurikiye urubuga rw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Guhaye ikaze mu kiganiro tugiye kugira uyu munsi. Uyu munsi tugiye kureba insanganyamatsiko yihariye. Tugiye kuvuga ku myambaro n'imideri. Ndetse tugiye kuvuga no ku mapantaro ku bagore. Abantu benshi bakunze kwibaza cyangwa se bamwe mu bakristo bibaza ku myambaro ikwiriye. Hari imyambaro abantu bajya bafata nko kuyambara ko kuyambara ari icyaha. Hari imyambaro iyo ni nk'imyambaro migufiya cyane cyane ku bagore ndetse no kwambara ipantaro. Ese Bibiliya ibivugaho iki? Ese koko ni icyaha kwambara imyambaro nk'iriya? Nibyo tugiye kureba muri aka kanya. Uwo muri kumwe mu kiganiro ni Eric Ruhangara. Mbere yuko twinjira mu kiganiro cyacu reka ngusabe kugira ngo tubanze twifatanye maze dusenge. Uhoraho Mana ikomeye Mana ishobora byose, izina ryawe ryubahwe. Abana bawe twicishije bugufi imbere yawe twifuza gufashwa nawe no gusobanurirwa nawe. Turagushimira ibyiza byinshi uhora uduha n'uburinzi bwawe buduhora hafi. Umunsi tugiye kuganira ku ngingo itavugwaho rumwe cyane cyane no mu bakristo, imyambaro. Turakwinyize kugira ngo uduhe gusobanukirwa muri iki cyigisho. Tumenye uburyo dutoranya ibyo twambara ndetse n'inama duha bagenzi bacu ku bijyanye n'imyambarire. Ibi tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ndakumenyesha yuko imyambaro ikiganiro cyacu kiri kuvuga ku myambaro, imideri ndetse no kwambara ipantaro ku bagore muri Bibiliya. Ese Bibiliya ibivugaho iki? Reka twifashishe isomo riboneka mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya gatatu murongo wa gatatu. Aho yavuze ngo umurimbo wanyu we kuba uw'inyuma, wo kuboha imisatsi, wo kuboha umusatsi cyangwa wo kwambara izahabu cyangwa wo gukanisha imyenda. Kuva umuntu yaremwa Imana yamwambitse ubwiza bwayo, ntabwo yari akeneye icyo kwambara kindi cyangwa se icyo kwirimbisha. Ubwo umuntu yari amaze gukora icyaha, nibwo ikibazo cyo gukanisha cyangwa se cyo gushakisha no guhitamo icyo kwambara cyavutse. Bibiri tubwira ko bwa bwiza bw'Imana Adamu na Eva bari bambaye bwabatamurutseho maze bakisanga bambaye ubusa. Nuko ngo badodi ibibabi by'imitini biremera ibicocero, uko tubisoma mu gitabo cy'Itangiriro igice cya gatatu murongo wa karindwi. Kuva kiregiye kugeza uyu munsi, abantu bagiye bashakisha uburyo bakongera kugaragara neza, niko kugenda bahanga imyambaro y'ubwoko bunyuranye n'imideri inyuranye, ndetse bagenda banihangira n'imirimbo yo kugira ngo barebe ko babasha kugaragara neza. Ntabwo turi buvuge muri iki kiganiro ku myambaro, imirimbo, kuboha imisatsi n'ibindi nkuko bivugwa muri rya somo ryo mu rwandiko rwa mbere rwa Petero, ahubwo tuzagenda tureba buri kimwe cyose ukwacyo. Uyu munsi turibanda gusa ku myambaro. Hariya ku bijyanye n'imyambaro, Petero yaravuze ngo umurimbo wanyu ntukabe uwo gukanisha imyenda ngo cyangwa uwo gukanisha imyenda. Ese ninde Petero yabwiraga hariya? Niki yashakaga kuvuga? Kuki yabivuze? Ruriya rwandiko rwa mbere rwa Petero yarwandikiye mbere na mbere abakristo babarizwaga mu turere tugera kuri dutanu two muri Aziya ntoya, iyo bita mu ndimi z'amahanga Asia Minor cyangwa se Asia Minor, ni ukuvuga mu gihugu cya Turukiya y'iki gihe. Utwo turere akaba ari Ponto, Galatia, Kapadokiya, Asiya n'Ibituniya. Muri kiriya gice cya gatatu yari arimo abwira mbere na mbere abagore b'abakristokazi, nibo Paulo Petero yabwiraga ariya magambo, nubwo na Paulo nawe yayavuzeho, tuzabibona ubutaha. Yashakaga kubabwira ko bidakwiye ko umukristokazi aba umuntu ugenda amurika imyambaro yambaye agamije kwikururiraho amaso y'abahisi n'abagenzi ngo bamurebe bamutangarire. Biriya yari abihereye ku muco wari uriho ku gihe cye wo kwerekana imideri, aho abantu basaga n'abarushanwa mu guhindagura inshuro nyinshi ku munsi imyenda bambaye n'indi mirimbo babaga bambaye kugira ngo bemerwe muri rubanda, babone ko ari abantu rwose bazi kurimba babarimbyi. Reka noneho turebe umukristo n'imideri. Ese umukristo akwiriye kwitwara ate ku bijyanye n'imideri? Uko ibihe byagiye bisimburana,
urukundo rukabije rwo kugira imyambaro myinshi yuzuye utubati rwagiye ruba umutego ugusha abagabo n'abagore benshi. Amafaranga yagakoreshejwe mu bintu bibasha kubyarira inyungu arugura n'ugurisha imyambaro bose, akaba yababyarira inyungu nyinshi, akaba yabyarira inyungu abantu benshi, yagiye kenshi apfushwa ubusa mu kwirimbisha hagamijwe kwiyerekana. Umwanditsi witwa Ellen G. White yatanze inama avuga ko imideri idakwiriye gutwara ibitekerezo byacu. Yongeyeho ati, umukristo ntakwiriye kuba uwa mbere mu kwambara imideri yadutse vuba, kandi nta nakwiriye kuba uwa nyuma mu kureka iyahararutswe. Ibi yabyanditse mu gitabo cyitwa Evangelize, cyasohowe na Edition Vie Sante cya 1986 ku ipaji ya 248. Ibi bivuze yuko umukristo adakwiriye gusa nabi cyangwa se kwambara nabi rwose. Kuba umuntu umukristo yakwambara imideri cyangwa se imyambaro igezweho ntabwo ubwacyo ari ikibazo, ahubwo ikibazo ni ukuba uwa mbere mu kuyambara, ukaba ari wowe bwa mbere uyibanza rwose. Icyo rero cyaba ari ikibazo. Ariko kandi umukristo nanone ntakwiriye kuba uwa nyuma mu kureka imideri yahararutswe kera itakigezweho. Reka noneho turebe ku ipantaro ku bagore. Ese Bibiliya ivugaho iki? Ikibazo cy'ipantaro nacyo gikunze gukurura impaka mu matorero amwe n'amwe ya Gikristo. Ahanini bamwe bajya bashingira ku isomo riboneka mu gutegeka kwa kabiri mu gice cya 22 umurongo wa 5 rivuga ngo umugore cyangwa umukobwa ntakambarane n'umugabo. Ahangaha rero niho benshi bahera bavuga ko nta mugore wakagombye kwambara ipantaro. Nyamara iyo usesenguye ubusobanuro n'amateka bw'ariya magambo, usanga yaravuzwe na Mose ahereye ku muco wa gipagani wariho ku gihe cy'Abisiraheli ubwo bari mu butayu, umuco wo kwiyoberanya ku mpamvu zo kujya mu busambanyi, aho abagabo biyambikaga imyambaro y'abagore bakigana imyitwarire yabo n'ingendo yabo maze bakajya mu busambanyi. Twibukiranye ko kiriya gihe Abisiraheli bari mu ngando mu mahema mu butayu, ariko kandi twibuke ko kiriya gihe amahanga yari abazengurutse amahanga yandi yari ariho kiriya gihe yari afite umuco nk'uwo nguwo. Bityo rero Abisiraheli bishoboke ko nabo bari barawiganye. Uriya muco rero ukaba ukiriho no muri iki gihe cyacu hamwe na hamwe. Tujya tubona abagabo biyambika nk'abagore cyangwa se nk'abakobwa, kimwe n'abakobwa biyambika nk'abagabo. Mose rero yashakaga kumvisha Abisiraheli ko Imana yaremye umuntu w'igitsina gabo n'uw'igitsina gore. Kubw'ibyo itandukaniro yashyizeho rigomba kubahwa kandi rikanubahirizwa. Icyifuzo cyose kiba gishaka guhinyuza ririya tandukaniro ry'abagabo n'abagore ryashyizweho n'Imana, nta kindi kiba kigamije kitari ugukoresha imibiri iby'itaremewe kujya mu ngeso mbi z'urukoza soni z'ubusambanyi. Abantu bihindura abikindi gitsina ntabwo rwose Bibiliya ibishima. Byumvikane rero ko ririya somo rya Bibiliya ritabuza abagore n'abakobwa kwambara ipantaro. Oya rwose, amateka y'ipantaro agaragaza ko mu mwaduko wayo yaje ari umwambaro wakorewe abagore mu gihugu cya Turukiya ngo niho yatangiriye. Usibye ko hari andi mateka avuga ko yanatangiriye no muri Mongoliya, ahari yenda babitangire mu gihe kimwe. Uriya mwambaro rero w'ipantaro ngo wafashaga abagore kugendera ku ifarashi batiyambitse ubusa. Nuko ubwo abagabo b'Iburayi babonaga uwo mwambaro, baje kubona yuko ari umwambaro mwiza cyane, nabo batangira kujya bawambara bagendera ku ifarashi. Abagore nabo b'Iburayi batangiye kugendera ku magare, baza kubona yuko uriya mwambaro ari umwambaro mwiza cyane utakwambika umuntu ubusa, nabo batangira kuwambara. Nuko babihererekanyije bigera no muri Afurika. Byumvikane rero ko ipantaro itaje ari umwambaro w'abagabo, wari umwambaro w'abagore. Kandi nanone ubwo ariya magambo yo mu gutegeka kwa kabiri yandikwaga, ipantaro zari zitaraduka, ahubwo abagabo n'abagore bose bambaraga amakanzu. Ariko habagaho amakanzu y'abagabo, hakabaho n'amakanzu y'abagore. Uko rero niko bikwire no kumera muri iki gihe cya none. Hagomba kubaho itandukaniro hagati y'amapantaro yagenewe abagabo n'ayagenewe abagore, kimwe n'indi myambaro. Kubahiriza
itandukanira Imana yashyizeho by'abantu b'igitsina gabo n'ab'igitsina gore bigomba no kugaragarira no mu myambarire abantu bagira. None se ni ubuhe bwoko mu by'ukuri bw'imyambaro umukristo akwiriye kwambara? Ni gute umukristo akwiriye kugaragara kwambara? Ntabwo Bibiliya yigeze igaragaza ubwoko bw'imyambaro abantu bakwiriye kwambara. Oya rwose, icyo kibazo yagihariye umuco abantu baherereyemo. Ntabwo umukristo yigeze Bibiliya yigeze ivuga ko abagabo bakwiriye kwambara amapantaro maze ngo abagore bakambara amakanzu. Oya, niba umuntu ari mu gihugu abagabo bambaramo amakanzu, yambara ikanzu. Yaba ari mu gihugu abagabo bambaramo ipantaro, bakayambara. Ndetse niba umuntu ari mu muco abagore bambara amapantaro, ari mu muco w'icyo gihugu bawambara, nta kibi kibirimo rwose. Kandi nanone ntabwo Bibiliya yigeze ivuga ngo abantu ntibakambara imyambaro migufi. Oya, kuko umwambaro ubwayo kuba ari mugufi ntabwo ubwabyo ari icyaha. Kuko icyaha kiba icyaha ahantu hose. Icyaha kiba icyaha mu bwiherero no ku mugaragaro. Gusambana biba icyaha haba mu bwiherero haba no ku mugaragaro. Kwiba biba icyaha haba mu bwiherero no ku mugaragaro. Kimwe no kwica umuntu yishe mu bwiherero mu ibanga cyangwa yicanye ku mugaragaro, byose biba ari icyaha. Ariko umuntu niba yambaye umwambaro mugufiya ubwabyo ntabwo avuga ko ari icyaha. Oya, ahubwo ni ikibazo cy'ubujiji. Ni ukuvuga yuko umuntu yambaye ikintu aho atakagombye kucyambarira. Kuko umuntu ashobora no kwambara ubusa ubwabyo akabyambarira mu nzu cyangwa se mu cyumba cye cyangwa se ari mu bwiyuhagiriro, ariko ntiyabwambarira hanze ku karubanda. Ubwabyo kwambara ubusa si icyaha, ahubwo ikibazo bishobora guteza nicyo kiba ari ikibazo. Umukristo rero ntabwo akwiriye kuba injiji ku bijyanye n'imyambarire, ariko kandi ntabwo akwiriye kuba umurika imideri. Akwiriye kwambara no kwirimbisha mu buryo buringaniye bwo hagati kandi bwiza. Yirinda ibikabyo. Ntabwo akwiriye kuba umuntu urangarirwa ko ari wadukanye moderi zinizi. Oya, agomba kubyambara ari uko abandi banabyambaye, ku buryo nta muntu umurangarira rwose. Umukristo akwiriye kwambara mu buryo bubereye, buhesha Imana icyubahiro kandi bwubaha bagenzi be. Aha ndagaruka kuri ya myambaro migufiya abantu bamwe bashobora kwambara cyangwa se igiteza ikibazo abantu bakayijyaho impaka. Umukristo akwiriye kwirinda kwambara imyambaro yateza ikibazo bagenzi be, yubaha Imana kandi yubaha na bagenzi be. Yambara mu buryo butabagusha mu cyaha bubyutira ry'imibiri yabo. Niba hari abantu bashobora kubyutswa irari nuko babonye umuntu wambaye atikwije cyangwa se yambaye ibintu bigufi cyangwa se ibintu bimufashe cyane bimuhambiriye, umukristo akwiriye kwambara kwirinda imyambaro nk'iyo ngiyo rwose. Umukristo akwiriye kwambara ibijyanye n'ahantu ari, niko kujijuka kandi bihuje n'umuco w'aho ari. Kuko twabonye yuko imyambaro, ikibazo cy'imyambaro Imana yagihariye umuco, Bibiliya yagihariye umuco, ntabwo yategetse abantu kujya bambara gutya na gutya. Hari ahantu umuntu bambara karavati n'amakote, ariko hari n'ahandi batabikunda rwose, bitari mu muco wabo, ahubwo bahitamo kwambara bubu cyangwa se bakambara amakanzu. Umuntu rero akwiriye kwambara ibihuje n'umuco w'aho ari, ndetse bihuje n'igikorwa arimo gukora. Niba umuntu agiye gusenga, akwiriye kwambara nk'umuntu ugiye gusenga. Niba umuntu agiye mu birori, yambara nk'umuntu ugiye mu birori. Niba umuntu agiye muri siporo, yambara nk'umuntu ugiye muri siporo. Niba umuntu agiye koga, yambara nk'umuntu ugiye koga nyine. Ikibazo kibaho iyo umuntu yambaye nk'ugiye gukora ikintu runaka kandi atari cyo agiyemo, agiye mu gikorwa kinyuranye n'icyo ngicyo. Abakristo rero bakwiriye kujijuka bakamenya gutoranya ibyo bambara. Imana idufashe nshuti wowe nkurikiye, kugira ngo tujye tumenya uburyo duhitamo imyambaro yacu, ndetse tujye tumenya n'uburyo tubigiramo inama abandi. Ibi tubashishe rwose mu izina rya Yesu. Wari kumwe na Eric Ruhangara, naho ubutaha mu yindi ngingo sinza kubure, rero tuzabe turi kumwe.